Isezerano rya kera, igitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe Kuva. Igice cyaho ni cya 28, umurongo waho ni uwa 33. Aragira ati: ku musozo wayo wo hepfo uzadodeho ibisa n'imbuto z'amakomamanga, biboheshwa ubudodo bw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba. Bigota uwo musozi impande zose, uzawuhundeho n'imidende y'izahabu irobekwe hagati yabyo, ugote impande zose.